Bavandimwe dukunda cyane shuti za Yesu mwese aho muherere turabasuje mu izina rya Yesu Kristo Yesu ashimwe cyane Amen. Amen. Uyu ni umunsi wa gatatu w'icyumweru. Turi ku wa gatatu muri bwa butumwa mumaze kumenyera muri benshi hunga udapfa. Udapfa cyangwa utarimbuka kimwe muri ibyo ngibyo. Njyewe ni Patrick Kamanzi mutarimo kureba inyuma ya kamera, umuvandimwe wanjye uri imbere ya kamera araza kubibwira. Benshi mumaze kumumenyera ariko birashoboka ko ari ubwa mbere ukurikiye ubutumwa kuri channel ya Les Deux Ouvriers. Imana yatugiriye ubuntu. Idutiza kubwigiye runaka. Kugije runaka kiri presije nyine kuba cyakindi kibaze kugije runaka kugira ngo dukore vuba vuba dusoze icyo Kristo yadutumye ngo bisarurwa ni byinshi abasaruzi ni bake ni mwo senge nyiri bisarurwa yohereza abasaruzi bisarurwa bye uyu munsi turi hano kugira ngo dusoze icyo Kristo yaduhamagariye niyo mpamvu turimo kugerageza ibishoboka byose dukore vuba vuba twihuse kuko Yesu ari hafi kugaruka kandi bisarurwa bireze abasaruzi nicyo kibazo nabandi hari nabandi basaruzi bahari ariko bafungiranwa ahantu bafungiranwe hehe mu madini no mu matorero atandukanye baraho barasenga bararirimba barakorera Imana muri iryo rusengero ariko ya mission Kristo yabatumye ngo ni mugende barayicuritse ubabwira abantu ngo ni muze mwicara aho ngaho muririmbe mukore imirimo yo mu itorero abantu benshi ku munsi wa nyuma bazakubitwa n'inkuba bazakubitwa n'inkuba imeze gute ivuga iti benshi Yesu azabwira ati mwebwe mwari muraho n'agakiza nabahaye ariko ntimwigeze mugakoresha mukabyaza umusaruro taranto yabahaye taranto nabahaye mwarazibitse ati no nge ni nge wakoropaga mu rusengero nge ni nge wameseraga abashumba imyenda ni nge wababa protokolaga ni nge warushinzwe miziki cyangwa video mu church abwira ati ibyo wapi ibyo ngibyo ntabyo nzi kubera iki kubera ko muri iyi minsi cyangwa se mu bihe binini bishize twatojwe kuba abakozi mu rusengero cyane kuruta uko tuba abakozi ba Kristo tuba abigishwa ba Yesu bajya kubyaza itarantu exact bakumva ko ari iby'abapasiteri ari iby'abavugabutumwa nibo bagomba kujya kubikora ariko nyamara wavutse ubwa kabiri wese wabaye umwigishwa wa Yesu wese igikurikiraho agomba guhabwa iyo mission amen. So nari mvuze menshi kandi atari njye mwigisha uyu munsi gusa reka tubanze dusenga Imana twongeye kuguha icyubahiro Mana nziza uri uw'agaciro cyane mu buzima bwacu tutagufite nta nubwo twaba turiho turiho tutagufite twaba turi mu nzira yo kurimbuka turagushima ko tugiriye ubuntu uduha agakiza kawe ku buntu mu gihe gikwiriye utugira abo kwizerwa uradutuma dushoboze kugira ngo dutumike umunsi ku wundi data ubutumwa bugiye kuvugirwa hano bukiza imitima ya benshi ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi twizeye amen amen nuko bavandimwe reka twakire umuvandimwe wacu abashe kutwibwira Imana iguhe umugisha nongeye kubasuhuza nanone mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Urakoze muvandimwe wanjye Kamanzi. Amazina yanjye ni Shyaka Edward. Umusore wagiye ubuntu na Kristo. Ariko uri mu rugendo rwo kuba umugabo wagiriwe ubuntu na Kristo. Amen. Ya biranejeje kuba narahamagawe nkiri umusore. Nkiri muto cyane ngakoresha igihe cyanjye nta gihe cyo kwicuza nzagira. Amen. Ahubwo nzagira igihe cyo kunezerwa kuko nakoreye umwami ngifite imbaraga. Hallelujah. So rero nongeye kubakira mu kiganiro hunga udapfa mu yandi magambo hunga utarimbuka murabizi duhora tubivuga turi mu itangiriro ibice 19 umurongo wa 17 aho Sodomu na Gomora bari bamaze gusahisha Imana isohora y'umugabo umwe wari wararinze umutima wa urindira mu gukiranuka yangwa gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka Marayika w'Uwiteka amugejeje mu marembo we n'umuryango we arababwira ngo hunga ngo kandi ntutinde uhungire kuri uriya musozi ngo kandi he kugira uwuhindukira ngo arebe inyuma nanjye uramubwira ngo hunga udapfa natwe uyu munsi tuje kukubwira ngo hunga udapfa hunga utarimbuka murakoze cyane amen
hunga utarimbuka no butumwa benshi bamaze kwakira kandi bamaze kumenyera uyu munsi wa none turimo kubwira abantu guhunga ariko harakabazo kamatsiko pe imani ihabwa icyubahiro ko ari wowe uri hano kugira ngo nkakubaze bajya bakambaza nange nkabasubiza ariko none nkubaze nkawe wagize iryo yerekwa imana yaguhaye yerekwa ryo kubwira abantu guhunga benshi bajya bandika abandika mu gikari hari nabo nabo njya mbona kuri YouTube bandika batariko se ko murimo kubwira abantu ngo bahunge ukanababwira ngo bave mu matorero n'amadini ngo barahunga bagiye bajyahe icyambere sinzi nta muntu turabwira tuti va muri iryo torero ryawe siko bimeze niko mitekereza va mu myigishirize y'ubuyobe niyo tubabwira guhunga ariko noneho iryo jambo bavuga bati ko mutubwira ngo tuve mu madini n'amatorero murashaka ko tujya hehe icyo kibazo ni ikibazo gikomeye urakoze cyane ntabwo uretse ko nyine nkuko ubisobanuye neza kandi ni nako wabasobanuriye iyo tubabwira guhunga ntiturababwira ngo hunga aho usengera si impasi nanjye uvuga njyewe kanwa kavuga nanjye mfite aho nsengera mfite urusengero nsengeramo mfite itorero nkoreramo umurimo w'Imana ariko guhunga tuvuga icya mbere ni uguhunga inyigisho z'ikinyoma nk'uko mu kiganiro cyashize twavuze kukuri tuvuga yuko ukuri ari we jambo ari we Kristo noneho amadini menshi wowe niba wibaza uvuga ngo ko mutubwira guhunga ntabwo twababwiye guhunga mu madini ahubwo niba huri aho usengera aho uteranira ureba batari ku murongo w'ukuri kw'ijambo ry'Imana aho rwose hunga yewe ukora bya bindi twajya tuki bivuga tukira abana buto muri primary muri primary ukora ibyo bita kabuno mpamaguru hunga utareba inyuma kandi ntunarebe inyuma ariko twebwe guhunga tukubwira icya mbere ni uguhunga system zisi zirimo zikurura isi ziganisha ku kurimbuka zikura umukristo mu kubaho kw'imana cyangwa umuntu mu kubaho kw'imana zimushyira mu nzira ya satani imuganisha kurimbuka icya kabiri ni uguhunga icyaha nacyo ukagisohokamo wiruka uvuga uti kabuno mpamaguru utareba inyuma icya gatatu uhunga nizo nyigisho niba aho usengera kuko batari ku murongo w'ukuri kw'ijambo ry'Imana hunga sindi butinye kubivuga ariko niba aho urugenzura ukurikije ijambo ry'Imana Bibiliya kumva pe ukabona pe uhamanya n'umwuka bakivuga ukuri kw'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ariko se ubundi ukuri kw'ijambo ry'Imana ni iki ni ukuvuga ko Kristo yaje mu isi cyane agapfa akazuka kandi azagaruka no gutwara abamwizeye mbese icyakabaye kubwira abantu kubabarirwa kwihana ibyaha no kubabarirwa ibyaha iyo niyo mission twahawe mugende mubwire amahanga yose kwihana ibyaha no kubabarirwa ibyaha uwizera agakizwa mu mubatize mu izina rya Data Umwana n'Umwuka Wera rero kandi nanone abo bantu uzasanga badatandukana no kukubwira ibihe duhagazemo yes tubibutsa bakwibutsa kugira ngo utirara ubwami bw'Imana buri habegereje kuko icya mbere yaraje tukabibabwira nawe warabyumvishe urakizwa umaze gukizwa wakijwe kuko wamenye yuko Kristo yaje mu isi akagucungura akagupfira akazuka none uyu munsi rero uzabona aza kubwira nanone yuko ubwami bwo mu ijuru bwegereje arimo aguteguza agukumbuzi wanyu atakubwira gubwa neza ni amahoro mererwa neza rero niba izo nyigisho ziharahuri zitari z'ukuri hunga ariko niba ziharari z'ukuri tuza ukorera Imana kandi urusheho nawe kugenda ukwirakwiza ubwo kuri ko wakuye hariya nawe gutushyira abandi urakoze cyane ukabona urusengero kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwa 12 cyangwa ukwezi kose kugashira bari mu nyigisho zigukundisha isi
y'imigisha akira indege akira visa akira imodoka Yesu arakuzamuye arakwambitse bajya kuri shaka nka shaka wenda gukora ubukwe bati Imana igukoreye ubukwe budasanzwe igwaye n'urubya nese ubundi simbizi neza yuko ninshaka kumugore nzabyara cyane nibisanzwe ibyo ni ibisanzwe cyane rwose batakubwira kwitegura no kwitegura kugaruka k'umwami Yesu no kumusanganira no kukwibutsa ahubwo bahora bakubwira inyongezo kuko ijambo ryavuze neza ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzagira gute muzabyara Matayo 6:33 ibindi niyo batabikwigisha bakakwigisha gushaka ubwami bw'ijuru no gukiranuka ukora ibyo ubwami bushaka bakwibutsa ubwami bw'iwanyu wowe na ugahagarara neza ugakora icyo bwa bwami bushaka gukora ariko gukiranuka no kubushaka uzingo ibindi se nibiziyongera ni inyongezo si ngombwa ngo tubyigisha abantu amen ya kandi kindi nawe itarantu wari ufite ukayikoresha ukayibyaza umusaruro amen imana ihabwe icyubahiro none muvandimwe uyu munsi tugiye kuganira kungurana ibitekerezo kubw'inyungu z'ubwoko bw'Imana badukurikiye bakurikiye ubutumwa turi mu mwaka wa 2024 ejo bundi mu mezi make turaba tugeze muri 2025 harabasigaye imyaka 5 gusa kugira ngo ya agenda 2033 igere vision is 2030 icyerekezo cya 2030 ariko hari ikintu kimwe cyahereye muri 2020 kitwa itegeko icyo nifuza ko tuvuganaho uyu munsi itegeko ritangwa n'abisi n'abatuyoboye mu yandi magambo kandi iryo tegeko rikabwirwa abakijijwe n'abadakijijwe mu yandi magambo abaturage abari mu isi imbere bose uhereye mu gihugu runaka ukagera mu isi yose hanyuma bikarenga itegeko ry'igihugu bikaba itegeko globally ry'isi yose twabibayemo mu gihe cy'imyaka 3 n'igice ariko ejo bundi tugiye kongera kubibamo cyane sibyo kubera iki kubera hari ikindi cyorezo barimo kuduteguza ko kiri hafi kuza mu minsi ishize nakurikiraga uyu mukuru wa OMS Tedros arimo kuvuga asaba ibihugu ngo mwitegure kuko ikije cyo ni kabutindi hari imihindagurikire y'ikirere bagiye gushyiraho amategeko aremereye cyane kugira ngo umwana w'umuntu ayoboke system runaka ubashe guhumeka no kuyoboka ibyo bintu nicyo kintu tugiye kuganiraho ubu ngubu twungurana ibitekerezo n'inama nk'uko Imana ayobore asobanura ubwoko bw'Imana n'iki kigomba gukora gukoreka turi muri Danieli ibice bitandatu ku murongo wa 9 nuko none nyagasani hamya iryo tegeko ushyireho ukuboko ku rwandiko rwayo rwaryo kugira ngo bye kuzakuka nk'uko amategeko y'abamedi n'abaperesi atavuguruzwa ku murongo wa 10 ngo nuko umwami Dario ashyiraho ukuboko ku rwandiko ry'iryo tegeko maze Danieli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko agiwe kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguwe yerekeye Yerusalemu akomeza kujya akomeza kujya apfukama gatatu umunsi asenga Imana ye akayishimira nk'uko yari asanzwe abikora cyangwa agenza aha tubonye itegeko ry'umwami rikomeye ry'abamedi n'abaperesi ni nk'iri ngiri turimo muri iyi myaka twabaye mu ridakuka nibavuga cibumoso ritavuguruzwa uwibeshye ugaca iburyo bakubwiye ibumoso uhura n'akaga gakomeye igitondo kimwe Daniel ahura n'ibyo bibazo yari umukristo tuvuge gutyo sibyo kuko Kristo yahozeho ariho azahoraho iteka ryose yari umwana w'Imana wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe muri faso y'isezerano rya kera yari umwana w'Imana itegeko rya rishyirwaho umukono n'umukuru w'icyo gihe umwami ukomeye uyoboye ibihugu bingahe byinshi
Daniel yari tegeko rirwanya Imana. We aragirengagiza akomeza gusenga Imana ye gatatu ku munsi ndetse n'amadirishya arayarangaza kugira ngo banabibone bitabera mu ibanga. None turi mu isi igana muri 2030 imyaka 5 n'amezi bisigaye. Yeah. Ntago bizahubuka ngo bigere muri 30 hari imyiteguro. Yeah. Yatangiye muri 20 cyane binyuze muri iki cyorezo cya COVID-19. Noneho bikagenda mu bindi bitandukanye bigera mu nkingo bigiye mu ifaranga rimwe bigiye mu idi mu nani no mu iranga muntu imwe ikorana wanga byo ifaranga rimwe ni faranga iyo ni nzira birimo kugenda bigacha kandi ni dini rimwe naryo ririmo byose bijyaganisha aho ngaho. None kubwira iryo tegeko muvuga no butinganya ahubwo no gutakora kuko nabwo itegeko ryadutse nyuma yo kuva kirya cyekezo nibwo bagiye babishyira nabyo bigiye gukomera cyane. Twebwe abana b'Imana nka Daniel ubu ntiyakoze icyaha nenye umukuru ashyize witegeko sibyo kandi Bibiliya ikatubwira mu gitabo cy'Abaroma ko nta buteye ubuyobozi na bumwe budashyirwaho n'Imana. Mu yandi magambo umwami yari yashyizweho n'Imana. Igitondo kimwe ashyiraho itegeko Daniel yanga kurikurikiza. Nta cyaha yakoze ntacyo. Ubundi ukuntu bimeze ni ukuvuga yuko impamvu atarakoze icyaha nuko byari bimaze kwinjirira umwami Imana ye. Ni ukuvuga ngo ahubwo icyaha aho yajyaga kugikorera naho yajyaga kubona ibyaje nubwo bari abantu bimitswe n'Imana nk'uko bivuze ariko abantu bajya barengera bakimikwa n'Imana bagera ariko bagakora ibyo bashaka. So noneho Daniel impamvu atakoze icyaha nuko we yasigaye ku mwami nyirijuru n'isi. Nuko yasigaye apfukamira Imana ye avuguruza itegeko ry'umuntu ariko asohoza itegeko ry'umwami ry'Imana nyirijuru n'isi. Yatandukanye n'umutware umutegeka mu by'isi ariko akomeza agandukira nde Imana nyirijuru n'isi yeze nta cyaha yakoze. Uyu munsi wa none rero bijyanye n'uyu munsi kuko n'abantu benshi bajya babyitwaza kavuga ngo ijambo riravuga ngo mugandukira ababategeka naho turimo kugana naho turimo kugana. Daniel nawe uvuze neza cyane ko nta cyaha yakoze nuko iryo tegeko ryaje rije kurwanya Imana. Icyo navuze ni ukuvuga yuko iteka iyo haje itegeko rivuguruza cyangwa ridahuye n'ijambo ry'Imana wowe hagarara. Dore dufite itegeko nshinga bene data Bibiliya niyo tegeko nshinga ry'ubwami bwacu ry'igihugu cyacu kuko nubwo turi mu isi ntiturabisi turabashyitsi n'abimukira. Noneho ni ukuvuga iki rero mu gihe usanze igihugu urimo umwami perezida w'igihugu urimo ese umwami w'igihugu urimo esisi nibaza n'amabwiriza n'amahame adafite aho agongana n'ijambo ntuyakurikize uzaba ukoze icyaha kuko nabo ntibagiye kure y'iki y'ijambo. Ariko nibaza n'amahame n'amabwiriza bihabanye n'ijambo ry'Imana ukemera kugendana nabo uzaba ukoze icyaha kuko uzaba urekuye Kristo ukomeje amahame n'amabwiriza bazaba bakubereye Imana. Exactly. Rero uhitamo kuko Kristo yarabivuze muri Matayo aravuga ngo nta ukeza abami babiri nuko bimeze. Iyo wamaze kubona rero bwa bwami burwanya ijambo burwanya ubwami bw'ijuru cyangwa bwa Kristo uhitamo ubwami bumwe n'umwami umwe uri bukurikire. Daniel nta cyaha yakoze ni nayo mpamvu ahubwo ureba iyo aza kuba yarakoze icyaha ntabwo Imana yajyaga kubana nawe mu rwobo rw'intare ariko kubera ko yari ari mu kuri Imana yabanye nawe imukiza n'amaboko ya bwa bwami bwarwanyaga Imana hanyuma nabo bahimbaza Imana ye bamenya Imana ye aho ngaho ni naho bazajya bamenyera umwami wacu. Komeza muvandi. Amen amen. Nta cyaha bakoze nta cyaha yakoze Imana ihabwe icyubahiro. Noneho turi mu isi ya none turimo kubibona duhereye muri 2022 nta nubwo ntitujye kure hasohotse itegeko mpfutse ku munwa turayipfuka
byari bisawa ubona ati rwose nukwirinda indwara nibiki ntaho bihuriye ni jambo ego igitondo kimwe haza itegeko rikubuza guhaha no kugurisha udafite ikintu ari rwo twatuzi uta twinjize mu mubiri ntago uyinjira mu isoko ntiwinjira guhaha ntiwinjira iki harabayobotse harabatayobotse ejo hari ibindi bizaza nkuko twabivuze bitubwireho noneho ubutumwa bw'ubushije bwari kuvuga ukuri none tubwire kuri icyo kintu riraza kandi rivuye mu nzego ziteye ubwoba ubwami nyine zihindisha umushyitsi bwami nyine ijambo ni ryawe ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo ikintu kimwe nababwira hari ijambo riba mu byahishuriwe Yohana 13 tugiye turivugaho kenshi yuko izahatirisi iyo nyamaswa inyamaswa ni ubutegetsi ni ubwami nk'uko wadusomeye ibyanditswe ku ngoma ya Dariyo nabwo ubwo bwari ubwami bwari ubutegetsi ngo izahatirisi abayirimo abakomeye n'aboroheje ab'imbata n'abudendezo buri muntu wese utuye isi nk'uko wabivuze ukavuga uti buri wese inzego zose zisi zigize isi icyo kintu uzasanga kiza gitwaramo abantu bose ntawe gitoranya ikindi ugasanga bagishyiraho amabwiriza yo kuvuga ngo nturi bugure nturi bugurishe kuko ijambo ryarabitubwiye kera yavuga ngo ihatirisi ab'imbata n'abo mudendeza akomeye n'aboroheje kugira ngo he kugira ugura cyangwa ugurisha adafite ikintu runaka rero ni ukuvuga ngo niyo cyaba atari kiriya nyirizina bibiliya yatubwira ariko kikaba kiba kikuganisha kuri cya kindi nicyo nendaga kuvuga ni ukuvuga iki none se reka nkubwize ukuri buriya nta mugabo nawe urabizi wowe uri umuntu w'umugabo nta mugabo ujya kubaka urugo nta musore ujya kubaka urugo atabanje gutereta mbere yuko ashaka uriya mukobwa ngo babane ararambagize haba byita kurambagiza arabanza akarambagiza ni ingindi rugendo none uko amurambagiza niko agenda amukurura ejo bakemeranya bakabana ariko habayeho step yo kurambagiza nibyo bintu rero birimo biza n'isi ntago izaza ngo ihite ni nk'uko ntabona umugabo ntajya kubona umugeni wanjye ngo mpite mvuge ngo ngwino tubane oya ni step by step intambwe ku yindi ni ukurambagiza nk'uko tubivuze rero n'isi nayo na satani n'isi antikristo na satani na antikristo n'ubwami bw'isi barimo bararambagiriza umwana w'umuntu kugira ngo bamushyire kure y'Imana bamutandukanya n'ijambo yego bamukoresha iby'ijambo ry'Imana ryanga ubwo bizaba birangiye nyine warangiye bamukoresha amasezerano ijambo ry'Imana ridashaka noneho nk'uko wari ubivuze icyo gihe iryo tegeko ryabayeho ariko impamvu twari dukwiriye kubitekerezaho kandi n'ubu ngira ngo mbabwire ngo mubitekerezeho wavuze uti bu noneho n'ibindi biri imbere ikintu uzajya ubona kiza ari rusange icyo ni kimwe icya kabiri kandi ukumva kiriho amabwiriza avuga ngo nturi bugure nturi bugurishe kuko ikintu cy'umudendezo cyose ntago bagishyiraho kondishoni yo kuvuga ngo nturi bukore iki nturi bukore iki yego baravuga bati okay muze mukore ibi n'ibi ubishabira bafashe ibi n'ibi n'ibi utabishaka afite uburenganzira bwo kubireka yego ubishaka nawe afite uburenganzira bwo kubifata ariko nta mabwiriza bashyizeho y'utari bubifate none aya mabwiriza arimo araza avuga ngo ikuka kandi wibuke bibiliya yaratubwiye ngo ihatira ni uguhata ntago ari umunezero ntago ari umudendezo ntanubwo ari ugusaba it's not your choice ntago ari amahitamo yawe order from above ni itegeko irahata kandi muri uko guhata bashyiraho itegeko rivuga ngo nturi bugure nturi bugurishe none rero ibintu ngira ngo nkubwire ngo nk'uko nibyabanje ariko byari bimeze nturi bugure nturi bugurishe utagiye muri iyi system n'uyu munsi ikintu cyose kizaza kikubwira ngo ari ureba gihuriwemo na bose n'isi yose wumva ari system izaba hano ikaba no mu kindi gihugu no mu kindi no mu kindi ku bakomeye n'aboroheje buri muturage utuye isi nk'uko wabivuze ku mukristo n'udakijijwe
ariko hari ibwirizwa bivuga ngo ari agahato icya mbere icya kabiri hari amabwiriza avuga ngo nturi bugure nturi bugurishe nturi bukora ingendo nturi bugire ubwo ibyo bigendera mu kugura no kugurisha kuba udafite uburenganzira mu yandi magambo bikwambura uburenganzira bwawe uzajya witonda kwiruka hunga nemera umere nka Danieli cyane wavuguruje kuko bari bashyizeho amabwiriza yo kuvuga nawe bari bamushyiraho amabwiriza yo kuvuga ngo utarizabikora azanagwa mu rwobo rw'intare ariko we yemera kwica aya mabwiriza kugira ngo aravuga ati no mu rwobo rw'intare gasta uwo nisha amabwiriza y'abantu ariko ndimo ndubahiriza ivu ubu iki ni igihe cyo kurekura amabwiriza y'isi tureba yaba habanye n'ijambo cyangwa gongana n'ibyanditswe tugasingira amabwiriza y'ijuru no muri wa muriro no mu rwobo rw'intare Kristo azajyana natwe haleluya amen nako Kristo yamusanze muri ah no no bisetse buriya Danieli bamunaze mu rwaho rw'intare amateka yazira hanare bavuga ko babanzaga kuzishonjesha igihe kinini cyane Danieli bamunazemo wibuke ni intare zishonje cyane zigiye kumubona kuko Danieli uwo yari yubahirije bamwita intare y'umuryango wa Yuda oya niwe waruri muri we yisha amabwiriza y'abantu ahakana ubwami bw'ijuru yubahiriza amabwiriza y'ubwami bw'ijuru nuko ngo Kristo aba muri waraneze aramanuka abana nawe atura muri we intare zigiye kubona zibona intare shebuja wazo intare y'umuryango wa Yuda zirabunda zimera nk'imbwa z'imisega imbwa z'imisega sinzi niba bazizi wenda hari abatazizi imbwa buri mwene imbwa ariko imisega ni bwa bubwa bubutinya ari imbwa ariko kumbe ubunyabwoba buraho butagira icyo bumara nazira zahise z'imbwa z'imisega mwumve icyabaye birashoboka ko Danieli yahise azihindura imisego sikavuga zitereka turyame data buja twisegura cyangwa adukinisha mu dupusi ariko muri bamwe mu batumye rirategeko riza mu batumye agambanirwa bamurega yuko we yisha amategeko y'ubwami bw'isi akubahiriza y'ubwami bw'ijuru uziko Danieli amaze gukurwa mu rwobo ngo babanaze mu zabasamiye mu kirere zimenagura n'utugufwa bataragira bekerekaniza zarasimbutse inshuti yanjye iki ni igihe ibyo byose ni biza biriho cyane ari amabwiriza yo kutagura ntugurisha ikindi birimo agahato ko kuvuga ngo kandi ureba ari iby'isi yose ntawe bisiga ntawe bisiga inyuma ntawe bibabarira be careful itonde irinde senga cyane sobanuza yoboza umwuka wera murakoze cyane inaho Yesu yatubwiye atubwira kubira ibya kimenyetso cya 666 ijambo rikomeye ngo aha niho hasaba ubwenge no kuvuga ko ubwenge buri aha niho ubwenge buri no kuvuga ko nicyo gihe cyo kugira ubwenge budasanzwe bw'Imana mboneyeho no kwibutsa abantu bavandimwe ko mu kwezi kwa karindwi tuzaba dufite amasengesho yihariye y'iminsi irindwi yo gusenga dusaba Imana kwa karindwi cyangwa kwa karindwi kwa munane navuze turi mu kwa karindwi navuze mu kwa karindwi sorry mu kwezi kwa munane mu kwezi kwa munane tuzaba dufite amasengesho yihariye y'iminsi irindwi yo guhamagara Imana tuti Imana duhe ubwenge budasanzwe twigeze gusenga icyo kintu ariko turacyakomeza kugira ngo dusenge dusaba Imana duhe ubwenge bwo guhishurirwa ibi bintu byo kumenya niki tugomba gukora niki tutagomba gukora niki tugomba kubahiriza niki tutagomba kubahiriza ni hehe tugomba kwinjira ni hehe tutagomba kwinjira nibande tugomba kubana nawo nibande tutagomba kubana nawo bisaba ubwenge budasanzwe kuko turi mu bihe bidasanzwe amen turi mu bihe bidasanzwe icyo kintu Imana iguha umugisha bavandimwe mukurikiye ubutumwa mu bisobanukirwe neza ikizakubuza guhaha kugurisha ukeretse unyuza keretse ufashaka keretse wakwinjize mwaka no gukizwa n'amaguru no kuvuga ngo ibyo ni biba biguteretera kugira ngo bikwicaze muri cyakindi nyirize cyangwa bifitanye isano na cyakindi kigomba gusa niyo cyaba atari cyo ariko bifitanye isano niho bikuganisha nabisobanuye neza mvuga yuko umusore yagiye gushaka umukobwa arabanza akamurambagiza yego ariko intego ari ukugira ngo amuzane mu rugo rwe nibyo byose bizaba bikurambagiza kugira ngo wicare muri kiri kandi ukugenda ubyumvira ni kugenda
we usatira cyakindi rimuzisanga utagifite imbaraga zo kukabura mu bararangi. Amen. Uko nukuri ibyo uvuze niko kuri ijana ku ijana kandi ni nako kuri ku ijambo ry'Imana. Benshi mu gihe cya 2020 kugeza 2023 tuva muri kakato n'ibindi byose bitwaje ikintu cyo kuvuga ngo twumvire abatuyobora, sibyo? Mu bihugu byose icyo gihe sinari mu Rwanda, we wari Uganda, abari mu Rwanda, abari Burundi, abari Tanzania, abari Kenya, abari Amerika, abakristo badukanye imvugo ngo twumvire tugandukira abatuyobora, tugandukira abatuyobora ngo ni ku ijambo ry'Imana ribivuga, sibyo? Kandi koko barabagandukiye we. None se akicyombaza iyo usomye mu byakozwe n'umwe ibice bine ya Yohana na Petero bamaze guhagurutsa ikirema ku irembo ry'Imana, ntibabafashe bakabatwara mu nzego z'ubutegetsi ngo abatware b'Abisirayeli n'abatambyi bakuru n'abafarisayo n'abasadukayo nibo babaga bayobora Isirayeli mu nzego z'ubutegetsi, bakababwira bakabaha itegeko ku murongo wa 13 mu bice bine 13 haravuga ngo babanje kubabwira hejuru bati uyu munsi rero muzongere kuvuga iryo zina ku murongo wa 13. Petero abasubiza ashize amanga ati noneho muduhitiremo namwe, birakwiriye ko twumvira mwebwe abantu cyangwa ko twumvira Imana, muduhitiremo, ntidushobora kwiyumanganya na gato habe. Ngo babonye ubushizi bw'amanga bwabo bibuka yuko babanaga na Yesu, mbese bo abantu abo bose bazamenya Imana yawe nk'uko na Danieli bamenye Imana yo kubatemeye iby'ubwami bw'isi bimubwira ariko bihabanye n'ijambo. Intumwa iyo bibi ibyo nabo zozi bazaracecetse kandi ziba zarakoze ibyo zabwiwe gukora, mu yandi magambo nazo ntago zagandutse bansubize bazansubize abo ngabo abo babwiye abantu yuko bakwiriye kumvira. Kumvira ni byiza nabisobanuye mu gihe bazanye ibidahabanye n'ijambo ry'Imana, ariko mu gihe haje ibigonga ijambo ry'Imana yewe niba ari no gucibwa imitwe turitego abavuga se ngo tuzabaho gute, ubwo nyine baba bataramenye uwo bakurikiye. Amen. Nuko kuri kuko Kristo yarabivuze, kuko benshi baravuga bati kameme mwinamwe mu byumve nko warabo ajya abanyandikira, hari n'abatinyuka kumbaza bagamaza bati ngo uvandimwe tubwize ukuri iranga muntu ikoranabuhanga irahageze kandi turabibona ko ari isi yose, sibyo? None tugira inama ngo tuyemere cyangwa tuyagi, sibyo? Kababwira nti senga mbere na mbere umwuka wera aguhishurire ukuri kwabyo, icya kabiri nubona ari itegeko global ry'isi, ikindi ukabona ibikubuza guhaha no nta system nta service nimwe ugomba kwinjiramo utari muri system, fata icyemezo nge naragifashe ntugukizwa n'amaguru siko bimeze, kuko bizaba bihabanye n'ijambo ry'Imana. Noneho hari akantu waruvuze sinibuka neza akantu warukomoje ariko numva nkibagiwe nkaheranyibutse cyane cyane kuri twa turimo kuvuga ku ntumwa uko bababwiye Petero na Yohana bamaze kuvuga bati twebwe muduhitiremo n'ibiki niho twari turimo kuganisha. Noneho nyuma yaho nari mvuze nti se iyo bibi byo intumwa zajya kumvira amategeko yabo zikarekera zigakora ibyo bazitegetse gukora, ariko zarakomeje zikomeza urugendo zikora ibyo umwami agira ati ashima ashaka, ndetse zemera no gucibwa imitwe cyane abandi barabambwa kuko bagonganye n'itegeko ry'iki. None se uzinga icyatumaga icyabicishaga ni iki? Barimo bakurikiza itegeko ry'ubwami ry'umwami wacu Yesu bakora ibyo ijambo ribabwira gukora, barimo bica itegeko ry'isi, hari aho bigongana. Iyo rero byabaye kugongana
no gupfuremera ugapfa niko bimeze ariko wowe ugasigarana intego y'ubwami bw'ijuru yaguha icyerekezo ijuru ryaguhaye akandi wenda ntaguciye mu ijuru jambo akano twari tuyezeho ndakeka ko ariko warunavuze ko kuvuga ngo noneho tuzabaho gute aha nawe kubaho gute Matayo gatandatu umwami Yesu yabisobanuye neza bazahere muri Matayo gatandatu bamanuke Alors, vous avez dit que vous avez gagné. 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 Vous avez dit Nako gasatsi kamwe ntacyo wagahinduraho. Ntacyo. Ahubwo wowe icyo uko wiriye kwiganyira ni ugukora ibinezeza umwami. Niba haje ibigongana n'iby'ubwami bw'ijuru, sigara n'iby'ubwami. Ubwami nabwo buri bumenye uwubahiriza ibyabwo akwiriye kubaho ate. Amen. Kuko n'ubundi imibereho yacu iri mu biganza bya Kristo. Uzaba wakurikiye niwe nkomoko y'ubuzima bwawe. Niwe nkomoko y'ubugingo bwawe. Ntabwo nkwiriye kwiganyira ngo ejo nzabizagenda bite ubwo noneho reka nemere reka nemere ncano kuko iyo bibi byo na Danieli hariye ntabwo yajyaga gufungura imiryango y'amadirishya niki yajyaga kwemera itegeko ry'umwaka akavuga ati akareka bizi mu kugira ngo mbeho ariko we ntiyari yitaye ku mibereho yakukaye ahubwo yari yitaye ku mibereho y'umuntu w'imbere y'ubugingo uzabaho iteka nukuvuga rero mbere yuko dutekereza ku by'inyuma dutekereza ubuzima hanyuma y'uyu mubiri twambaye nitumara gutekereza ku by'ubugingo tukanga ibitanezeza imana icyaha n'igisa nacyo tukanga amahame n'amabwiriza y'isi atubahisha izina rya Yesu tukareba ubugingo buhoraho ntabwo tuzibuka iby'uyu mubiri kandi noneho igitangaje nuko muri uko kwirengagiza umubiri tuzisanga no muri bwa buzima twatekereza ngo se umuntu yatekereza ngo yabaho ati uzisanga utembera niba ari intare uzazisegura niba ari umuriro uzawugendamo nk'ugenda ku mumazi cyane none si yo bibi byo bari yo batinya ngo turabaho dute ni turi bupfesha durakamesha kintu bedeni ntibagiyaga kurekura cyane bakemera kubarara ijana ku ijana rero nshuti yanjye wowe ukibaza ngo uzabaho ute umenye yuko hari iki kibura muri wowe ariko ufite Kristo by'ukuri wabareba ubundi buzima hanyuma y'urupfu niyo wabureba ko ibyo ngibyo nubyanga biri bugucishe mu rupfu usigara ureba ubundi bugingo buharaho umunezero w'iteka yo kudapfa kwiteka kudasonza kutarwara kuda hari ubundi buzima bukomeye iteka ryose simbizi ya kandi kindi ikindi kintu tubibutse bavandimwe mukurikiye ubutumwa ngo ni ubutumwa bukomeye ibyo byo kuvuga ngo tuzabaho dute ni mubigendera mu mukabikurikira mwibuke ko muzabaho imyaka itatu n'igice only ya mubyumve neza muzanezeza isi mukurikire iby'isi basaba mukurikire abami b'isi icyo babasaba imyaka itatu n'igice mukubitwe n'umujinya ubitswe mu gacuma k'Imana mu rwabya rw'Imana mukubitwe mukubitanwe nabyo ariko niwemera guhomba iyo myaka itatu n'igice uzabaho iteka ryose uhitamo nuko none igisekeje nuko ushobora no kwemera ukabigiramo kandi nanone ugasanga ntubibabariyemo nabyo bitambutsemo Kristo agutera ikinya ukabicamo utabyo urwo rugero twararubonye kandi yaba yemeye uko nabica mu gapfa ukagenda mu muri ukaruhukana n'umwami utegereje kuzazukira ubugingo buhoraho ariko kimwe nuko yacamo kandi ahubwo ukavayo none ukanabaho neza yego Nzijye giye nibashyizaho amabwiriza ni muzajya gutya ni muzaye uyu munsi se buri kimwe cyose ni tugikora twabaye nk'abandi bose cyane urwo ni urugero rufatika intare ntitwatinye kujya mu rwobo rw'intare
turemera tuti niba ari urwobo turarujyamo niba ari umuriro bawutunagemo erega hanyuma y'urwobo hariyo hanyuma y'ibijigo by'2020 eh hanyuma y'ibijigo by'inare cyangwa hanyuma y'iyonzara hanyuma hariyo kuba hiteka cyane hanyuma yo gupfa mpfuye kubwera amabwiriza bashyizeho n'amananiza yo kutubaha imana mwemera nkabicamo hariyo ubuzima bw'iteka uretse ko Kristo ajya nemera ukabicamo nk'utabyumva kandi ugakomeza ukabaho muvandimwe nibyo nari ndimo kuvuga 2020 twabiciyemo 2021 tubicamo 2022 tubicamo amen twarariye turanywa turarya turambara turaberwa dukora n'ingendo turanabyibuha wa mugani amen amen ariko icyo twanze ni iki kumvira itegeko ry'umwami ushaka niyo kurimbura isi itegeko ry'umwami rishaka kudutandukanya n'Imana yacu itegeko ry'umwami rishaka kutwanduza ririho ryabwiriza ntuzagura ntuzagurisha ririho ryabwiriza ngo ntushobora kugura ntushobora kugurisha utanyuza aha udatewe ibi kandi ririmo agahato ko kuvuga ngo samahitamo yawe samahitamo yawe ni itegeko ryikubagaho kandi ridakuka yaba medina mapeles yaba medina mapeles badushyize intare imbere badushyize umuriro imbere turavuga tuti mwami aho gutatira igihango twagiranye kandi ijambo ryawe rirabitwereka neza ko hajemo ikintu cyo kugura no kugurisha niba atari nabyo ariko nibituganishayo navuze neza yuko ari bidutereta nibiturambagiza bidukura kugira ngo bidushyire mu rugo ryo muri Daniel gushyeshyenga nibyo ngibyo birashyeshyenga ariko ngo bazi Imana yabo aho niho tugomba gukomera tugakorera ibyo tugakora ibyo tutita Daniel yarakomeye amen akora iby'ubutwari mu gihe cye Shadraka, Meshach na Abednego barakomeye bakora iby'ubutwari mu gihe cyabo. Ba Yeremiya n'abandi benshi ntasobanura. Intumwa cyane zarakomeye ibikomeye kandi ziri hariho amabwiriza ateye ubwoba. Nimutabikora biragenda bityo barabaharanya barabahiga barakomera bakora iby'ubutwari. Uyu munsi ni njye nawe. Maze iminsi nsenga isengesho umbwira umwami ngo mwami. Buri wese mu gihe cye yarakomeye akora iby'ubutwari bihereye kuri Stefan. Mose, David, Samuel, abo ndavuga bagiye bakorera mu gihe kibi cyabaga kirimo guhakana Imana. Shadraka, Meshaki, Daniel na Abednego. Yeremiya, intumwa. Ndangije mbwira umwami ngo mwami nanjye mpa gukomera uyu munsi. Kugira ngo nkoreshe iby'ubutwari mu gihe cyanjye nakwihakanye. Ahubwo kukubaha kwanjye niyo byaba urupfu. Bitume benshi bamenya icyubahiro bakubona. Bakumenya. Dusoza kugira ngo ukurikire ubutumwa ukomere kuri wa munsi uyu mwaka turimo birashoboka ko uyu mwaka utazarangira ayo mategeko yikubagaho adakuka yongeye kugaruka cyangwa birashoboka ko biba umwaka utaha ariko turabyegereje vuba cyane kandi icyo bishaka ni umwana w'ubugingo ni byinshi mbabarewe nguce mu ijambo nk'ubu hari amategeko yenda tuzabiganiraho mu kiganiro cy'ubutaha amategeko menshi nk'ubu barimo barazana itegeko ry'ubutinganyi bakarizana mu gihugu runaka no mu bihugu no mu bakavuga bati ni mutari yemera ngo muri sinye mubaho uburenganzira mubashyigikire nta nkunga muzongera kubona nuko nuko ntimuzongera kugenda mu bihugu by'amahanga ntimuzongera kubona amavisa urumva nta kugura nta kugurisha barabafungira amazi n'umuriro aha igihugu cyabyemeye rero nacyo kizajya gishyiraho amategeko kibwire n'amatorero n'amadini kiti amatorero reka mvuga amatorero amadini yo nubundi arakubyayo ni idini nyine nk'izina rya cyane bababwire bati rero nimutemera gushyigikira aba bantu murafungirwa amazi n'umuriro nshuti yanjye komeza tubyibuke mu butumwa buzatambuka ubutaha icyo kintu tuzagikomozeho kuko uyu munsi urabona nka Kenya buriye ingaruka ya buriya ubuyobozi buri Kenya bwa Ruto nenuza Ruto agitangira ubuyobozi bwe yashatse gushyira Imana imbere nago yatumiye ba Benihin bariya n'ibindi n'ibiki Benihin yaje umwaka ushize mu mahame ye uyu mwaka mu mahame ye uriya mugabo yashaka kugira ngo yubakire kiriya gihugu ku mahame ya Gikristo nyamara ntibikora muri iki gihe bimwe mu ntambara arimo guhura nazo tuzabivuganaho
Amen. Tuzabivuganaho nicyo kimwe na Uganda buri ya Uganda kwanga ubutinganyi. Niba komeza gutyo ingaruka yabyo barayibona. Ni amategeko nyine. Ya. Kujya kure amategeko. Ariko ntacyo niyo wayibona ari kuri munezeze. Kandi nanone muri izo ngaruka aho ni umwami ajya virayo muri wa muriro bakunazemo. Umwami akatemberana nawe. Yego. Kigaragaza. Yego. Kugira ngo mwumve neza abayiburayo 11 murongo wa 33. Haravuga ngo abagore bahabwaga abo wapfushije bazutse abandi baci bakicishwa inkoni ntibemererwe kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza abandi bagakereshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko ndetse no kubohwa no gushyirwa mu mazu y'imbohe bicishwaga amabuye bakakerezwa inkerezo bakageragezwa akicishwa inkota bakazerera bambaye impuzu intama zihene bakazerera bambaye impuzu intama nizihene banyazwe byose bakababazwa bakagirirwa nabi icyo cyo ibyo byose baziriki kwizera Kristo bazira ubwami bw'ijuru ngo ikore iby'Imana ishaka ngo yemwe nisi nisi ntiyari ikwiriye ko bayibamo bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga inyamaswa abo bose nubwo bamaze guhanga neza ko kugo kwizera kwabo nyamara ibarahabwa ibyasezeranjwe baradutegereje twese kwebwe natwe urumva ibyo baciyemo nibyo nashaka none uyu munsi wowe nta gushaka kubica nta gushaka kubicamo aba bose nabatubanzirije sibyo ubwo ni intumwa 12 nabigishwa bose babakurikiye banyuze mu kuri ku ijambo ry'Imana nushaka kuba wisi uzomatana n'isi uzahura ubwami bw'Imana nushaka ubwami bw'Imana isi zakwanga ariko ubona ubugingo bw'iteka ubwami bw'ukuri ni ukuvuga iki ni igihe cyo guhitamo cyane siko bimeze kwizera k'ukuri kuraza kugaragara yego ukijijwe by'ukuri araza kugaragara amen kandi nubeshya n'uwishushanya nawe araza kugaragara yego kuko tubonye ibiranga kwizera k'ukuri n'uyu munsi saho irimo kutuganisha niko bigomba kugenda hari ibyo tugomba kurekura kubwo kwizera amen kubw'agakiza dufite amen noneho twebwe bavugaga ku rurimi abavuga ku rurimi Yesu batamufite muri bo bazasesuraka gusigara na bya bindi bemere kurekura Yesu kuko bari bamufite ku rurimi murakoze cyane uko n'ukuri Yesu ngo umugisha muvandimwe hanyuma turasoje arushora kwa yumva ashaka kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe kugira ngo ibi byose tuvuge ahunge tatse ijambo rijyaho ya mbere na mbere ihana icyaha n'igisa nacyo nawe wari warasubiye inyuma ongera wirinde uve mu cyaha n'igisa nacyo reka dusenge wature usubiremo aya magambo niba ushaka gukizwa vuga ngo ngiye runaka uvuga izina ryawe vuga ngo uwiteka mana yari mu ijuru n'isi mwami Yesu wowe waje mu isi ugapfa ukazuka ku bwanjye uyu munsi ndakwizeye amazina yanjye uyandukure mu gitabo cyo kurimbuka uyandike mu gitabo cy'ubugingo ubwo uzaza gutwara abawe ntuzansige tuzabane iteka ryose satani nibyo byose ndamwihakanye nduwawe mwami Yesu uture muri njye ugendere muri njye ukore muri njye unkoresha uko ushaka amen akijijwe nshuti musa imana ibaho umugisha murebe kuri iyo link ku ma message ahura za kubona link ya WhatsApp ya Les 12 ouvriers ni wifuza kubana natwe ukandemo tuzatubana mu izina rya Yesu Kristo reka tunamusabe umuvandimwe wacu adusabira umugisha naho ubutaha numero yanjye ushaka ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo cyangwa icyo ushaka kunyungwa mu guteranya 256 7 5 3 8 1 2 mana ya Abrahamu na Isaka na Israheli Yesu Kristo sweetheart tugushimiye neza n'ubuntu bwawe kuguha umwanya mwiza tuvuyemo twumvise kuba no kwera kwawe reka iri jambo rihekeresha imbaraga z'umwuka wera zihindura zikangura zitume abaryumva bose barushaho kuba maso no gukizwa no gukanguka muri ibi bihe by'imperuka Kristo ubwo uzaza uzasange kwi
kwizera kukiri muri twe ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze twizeye amen amen bye bye Yesu aba umugisha kandi byavugiwe muri ubu butumwa mvandimwe sinzi kubyumva wongeye ndumva sinzi ukuntu ndimo kumva muri njye wabifata umuntu akabitsindagira mu mutima w'umuntu wese arimo njyewe nkunda kuvuga ngo icyo gihe nikigera azahitemo nkunda kuvuga ngo wa mu rushinge nkabibateramo nkuko uko mbyiyumva nkabibateramo urushinge Yesu aba umugisha bye Je vous bats